emera gusekwa kuko nukiranuka uzasekwa. Emera kugaragara nk'utagize ubwenge mu isi ariko ku Mana buryo ubu bufite. Emera abantu babone yuko bitagendanye n'amashuri yawe. Emera abantu barebe yuko gukiranuka mu maso y'Imana muri iki gihe. Iyo wumvishe gukiranuka mu maso y'Imana ukumva muri iki gihe bishatse kuvuga iki? Ndagira ngo mbabwire yuko abantu rimwe na rimwe bashobora kukwita umusazi cyangwa se bakakugambiriraho ibitari byiza, ariko iyo wakiranutse mu maso yayo ikavuga ati ndi Imana nzamurengera. Ndashimira Imana ngo bahita bagambirira ngo kuba ariko genda ubane n'Imana yawe, genda ubane n'Imana yawe nizakugirira neza. Mushimiye ko na video yifunguye kandi Imana ni guha umugisha. Uhisemo neza cyane. Yitwa Siboniyo Vincent, ni kuri channel nziza yitwa Abamenye Uwiteka TV. Ni channel yakwari abagabo hari agasave, ni channel ijyaho indirimbo zabo ndetse nivuga butumwa abantu bafite ubuhamya ndetse n'inyigisho. Ndagira ngo nakiro no mugabo aza kutugezaho ijambo ry'Imana, afite umuzingo, haza kuba tugezaho ikimana cyeze ku mutima we, ariko mbere yuko abyinjira barabanza senga. Tugwaye kaze Siboniyo, umeze neza? Meze neza cyane, ndashimira Imana. Amakuru y'imizi? Amakuru ni meza cyane. Imana irabisohoje dari si yose irimo kukureba. Yego, cyane. Mu rugo muraho? Turaho, turashima Imana. Mumeze neza muri korale? Nta kibazo. Okay. Ndagira ngo usenge, numara gusenga no twinjira mu mwanya w'ijambo ry'Imana tugezeho ikibashije ku mutima. Bantu usenge cyane. Reka twubahe Imana dusenge. Nyagasani Imana data wa twese, Imana nziza, Imana ikiranuka, Imana idukunda kandi twitaho. Turagushimiye Mwami Imana nyir'ubutware kubw'aya masaha wongeye kutwemerera ngo tuboneke kuri iyi channel Abamenye Uwiteka TV. Ni wowe Mwami Imana ishobora byose uduhaye aka kanya kugira ngo tuganire n'abateze amatwi n'abakunzi b'iyi channel Abamenye Uwiteka TV. Ijambo ry'Imana wakize ku mutima yacu. Turagushimiye Mana, nubane natwe rero tukwishyize mu maboko kugira ngo dushyigikire. Reka umwuka wera w'Imana bane natwe kugirirwa neza n'Imana bitwomateho. Kandi Uwiteka nyiringabo Imana, nsengeye abantu bose bazumva ijambo Mwami Imana ishobora byose kuri iyi channel, bakumvira ijambo kize ku mutima wanjye kugira ngo rizageraho ribavana rigeraho ribashyitsa. Yewe Nyagasani Imana nyir'ubutware, umwuka wera niwe mwigisha, niyo mpamvu ariwe turaritse kugira ngo abane natwe adushyigikire. Nyagasani Imana, urakoze kugiye gutangirana natwe ukagira natwe ku musozo, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Amen, amen. Noho wafata ibyanditsweho kateze kibashyize ku mutima. Murakoze cyane. Nkuko bari babibabwiye, amazina yanjye ni Siboniyo Vincent. Ndi umugabo ndubatse, mfite umugore tumajije kubyarana abana 6. Ndi umukristo mu idini rya ADPR, mbarizwa ku itorero rya Giheka, paruwase ni ya Gasave. Nkaba ndi umuterankunga wa groupe y'abagabo, ari nayo mpamvu mumbona hano uyu munsi. Imana niduhane umugisha. Numvishe rero hari ijambo mfite twaganira kandi Imana yashyize ku mutima wanjye, kandi nizera ko nawe ribuze kugufasha. Imana niduhane umugisha. Nagira ngo dusome ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'Itangiriro. Igitabo cy'Itangiriro ibice byaho ni 7. Itangiriro ibice byaho 7, turasoma umurongo wa mbere. Niho intego y'amagambo turi buganire turi buyasange. Igitabo cy'Itangiriro ibice byaho ni 7, turasoma umurongo waho wa mbere wonyine. Uwiteka abwira Nowa ati, injirana mu nkuge nabo mu nzu yawe mwese, kuko ari wowe nabonye ukiranuka mu maso yanjye muri iki gihe. Kadusubiremo. Uwiteka abwira Nowa ati, injirana mu nkuge nabo mu nzu yawe mwese, kuko ari wowe nabonye ukiranuka mu maso yanjye muri iki gihe. Twongera andi magambo kuko nifuza ko twasomera rimwe tukaza kuganira ijambo ry'Imana. Turongeraho amagambo dusanga mu gitabo cya Yosuwa. Igitabo cya Yosuwa ibice byaho ni 6, turasoma naho duhere ku murongo waho wa 20. Inkike z'Iyeriko ziriduka bakiza Rahabu. Abantu bahera ko barangurura amajwi, abatambyi bakivuza amahembe. Muri ako kanya abantu bumvisha amajwi n'amahembe barangurura amajwi, inkike z'amabuye zirariduka. Abantu bazamuka batera umudugudu, umuntu wese imbere ye barawutsinda. Barimbura rwose ibyari muri uwo mudugudu byose, abagabo n'abagore, abato n'abakuru, inka n'intama n'indogobe babyicisha inkota. Maze Yosuwa abwira ba bagabo 2 batataga igihugu ati, nimwinjire mu nzu ya Marayi wo mumusohore uwo mugore n'ibyo afite byose nk'uko mwamurahiriye. Nuko abo basore batase barinjira basohora Rahabu na se na nyina n'ibyo yari afite byose,
n'umuryango wabo wose babishyira inyuma y'urugerero rw'Abisiraheli. Umudugudu barawutwika n'ibyarimo byose, keretse ifeza n'izahabu n'ibintu by'imiringa n'iby'ibyuma, kugira ngo bazabishyire mu bubiko bw'Uwiteka. Nuko Yosuwa arokora Maraya uwo n'inzu ya se n'ibyo yari afite byose, aba mu Bisiraheli na bugingo n'ubu, kuko yahishe za ntumwa Yosuwa yatumaga gutata i Yeriko. Imana iduhana umugisha. Nagira ngo dusoreze mu gitabo cya Daniyeli, dusoreze mu gitabo cy'umuhanuzi Daniyeli, ibice byaho 6. Turasoma duhere ku murongo waho wa 20. Kadusome mu izina rya Yesu. Bukeye umwami yibambura kare mu museso, agenda yihuta ajya kuri rwa rwobo rw'intare. Ageze hafi y'urwo rwobo rw'intare yari arimo, atera hejuru n'ijwi ry'umubabaro, abaza Daniyeli ati, yewe Daniyeli mugaragu w'Imana ihoraho, mbese Imana ukorera yabashije kugukiza intare? Daniyeli asubiza umwami ati, Nyagasani ihoraho Imana yanjye yohereje marayika wayo abumba iminwa y'intare, ntacyo zantwaye, kuko nabonetse imbere yayo ntafite icyaha, kandi nawe Nyagasani ntacyo nagucumuyeho. Umwami ahera ko anezerwa cyane, ategeka ko bakura Daniyeli mu rwobo, bamukuramo basanga ntacyo yabaye, kuko yari yiringiye Imana ye. 25. Maze umwami ategeka ko bamuzanira ba bagabo bareze Daniyeli, bakabazanana n'abagore babo n'abana babo, babajugunya muri urwo rwobo rw'intare, zibasamira mu kirere, zibamenagurana n'amagufa yabo, batararushya bagera mu rwobo hasi. Imana nidushyigikire cyane. Mwakira ijambo ry'Imana. Aya niyo magambo numvishe Imana ishyize ku mutima wanjye, nkaba nifuje kuyabasangiza mwebwe mu nteze amatwi, abakunzi b'iyicano abamenye Uwiteka TV, kandi nizera Imana kiri buze kudufasha, buri muntu wese akaza gufashwa. Imana itugirire neza. Ndagira ngo mbabwire ko aya magambo tugiye kuganira nayahaye intego ivuga ngo gukiranuka mu maso y'Imana muri iki gihe. Gukiranuka mu maso y'Imana muri iki gihe niyo ntego nyamukuru nahaye iri jambo tugiye kuganira. Imana idufashe cyane. Amen, haleluya. Ndagira ngo mbabwire neza yuko mu nkuru dusomyemo inkuru ziri buze kugaragaramo abagabo bagera muri 5: Nowa, Yosuwa, hakabonekamo abahungu 2 Yosuwa yatumye gutata igihugu, hakazamo na Daniyeli. Ubabaze rero uribuze gusanga ari abantu 5. Izi nkuru rero ni iz'abantu 5 ndibuze kubabaho urugero, bagiye bakiranuka mu maso y'Imana, ariko Imana ikabatabara, Imana ikabubahisha, Imana ikabagirira neza. Ariyo mpamvu numvisha intego mfite y'uyu munsi ari ugukiranuka mu maso y'Uwiteka, gukiranuka mu maso y'Imana muri iki gihe. Iyo wumvishe gukiranuka mu maso y'Imana ukumva muri iki gihe bishatse kuvuga iki? Ndagira ngo mbabwire yuko igihe turimo twese ntabwo turi mu gihe kimwe, nubwo turi abantu batandukanye baremwe n'Imana, ariko turi mu bihe bitandukanye. Ushobora gusanga hari uri mu gihe cy'ibisubizo, birashoboka. Ushobora gusanga hari uri mu gihe cyo kugeragezwa, nabyo birashoboka, turi muri urugendo. Ushobora gusanga umuntu ari urubyiruko, ibyo bibaho muri urugendo turimo, ariko buri muntu wese mu gihe arimo, iri jambo rirakubwira ngo kiranuka mu maso y'Uwiteka mu gihe urimo. Mu gihe urimo niho Imana ishaka kukiranuka. Ntabwo ishaka kuzakiranuka mu gihe kizaza, ahubwo Imana irashaka yuko ukiranuka mu gihe urimo. Imana itugire neza cyane. Iri jambo nditekereza ndimo nanarisengera, naritekerejeho ibintu byinshi, nibaza ko umuntu ashobora kugerageza gukiranuka mu maso y'abantu. Birashoboka ko wagerageza gukiranuka mu maso y'abantu, ukanabigerageza ukanabigeraho, kuko abantu bo kubakiranukira mu maso birashoboka, kuko ubareba ugerageza gukiranuka aho bakureba, ariko ugakiranuka mu maso y'abantu, ariko imbere y'Imana udakiranutse. Iri jambo rero intego mfite ni ugukiranuka mu maso y'Imana muri iki gihe urimo. Bishatse kuvuga iki? Iyo wakiranutse mu maso y'Imana, akenshi nka 99% no mu maso y'abantu urakiranuka. Nkuko nari mbabwiye ko turi bufate ingero z'abantu bagiye bagerageza gukiranuka mu maso y'Imana, kandi Imana ikabatabara, Imana ikabana nabo, Imana ikabashyigikira. Reka duhere kuri Nowa kuko niwe twahereyeho. Bibiliya itubwiye ngo iki? Iratubwiye ngo Imana ibwira Nowa iti, iramubwira ngo injirana mu nguge nabo mu nzu yawe mwese, kubera yuko ari wowe mbonye ukiranuka mu maso yanjye muri iki gihe. Imana itugire neza cyane. Wakwibaza ati Nowa byari bimeze gute? Kuki Imana yavuze mu icyo gihe cya Nowa?
kandi ikabonamo Nowa, ikamubona akiranuka mu gihe yari arimo. Bibiliya itubwira ngo iki? Iyo usomye mu gitabo cy'Itangiriro usanga Imana yararemye umuntu, irema Adamu, imurema kandi ari umuntu ukunzwe n'Imana. Haleluya, haleluya. Mu gihe cy'amafu ya nimunsi Imana yajyaga iza kumusura. Bene data nshuti z'umusaraba, nagira ngo mbabwire yuko nta kindi kintu kidutandukanya n'Imana keretse icyaha. Iyo umuntu yagerageje gukiranuka mu maso y'Imana, aba inshuti n'Imana, agirana ubusabane n'Imana ku manywa na nijoro, aba ari kumwe n'Imana. Niyo mpamvu ndi kugukangurira kugira ngo ukiranuke mu maso y'Imana. Mu gihe Imana yari imajije kurema Adamu, nta cyaha cyari cyamutandukanya nawe. Imana yajyaga iza kumusura, niko Bibiliya imbwira, ikaza ikamuganiriza mu mafu ya nimunsi, ku mugoroba akaganira n'Imana. Byarangiza Imana ikongera ikamusiga mu ngobyi ya Edeni, ikazamuka igataha ikajya mu ijuru. Umuntu w'Imana agasigara aho ngaho, ariko afite ubusabane, asabanye n'Imana. Ndagira ngo mbabwire ngo iyo umuntu yakiranutse mu maso y'Imana, hari ibyifuzo atagomba gusengera, ahubwo Imana, haleluya, Imana ubwayo ishobora kumureba ikamenya icyo akwiriye bitewe n'uko yayinejeje. Amina, haleluya. Ndagira ngo iri jambo wongere uryumve. Umuntu wakiranutse mu maso y'Imana, hari ibyifuzo bitamusaba ko asengera, kubera yuko gukiranuka mu maso y'Imana kwe gutera Imana kugira ibyo imwibwiraho naho yaba atabisabye. Biratubwira ngo umunsi umwe Imana iza gusura Adamu, irangije baraganira, bagirana ikiganiro nk'uko bari basanzwe baganira. Ariko ngo mu kuzamuka Imana itashye, itaha yibaza, iravuga ngo ntabwo ari byiza ko uyu muntu aba wenyine. Ndashimira Imana, iyo umuntu yakiranutse hari ibintu Imana ikurebaho ikabona ko atari byiza. Utanagombeye kujya mu butayu, utagombeye kujya gusenga. Gukiranuka konyine bitera Imana kugutekerezaho, ikabona ko hari situasiyo urimo itari nziza, ikagambirira nk'Imana kugira icyo yakuremera. Imana ishimwe cyane. Irangije ngo yibwira kuri Adamu, iramubwira ati uyu muntu ntabwo ari byiza ko yakomeza kuba wenyine. Ntabwo uyu muntu ari byiza ko akomeza kuba wenyine. Imana yari yarebye isanga koko Adamu arigunze, imubona mu bwigunge, nubwo Adamu icyo cyifuzo atagombaga kukigira, niwe wenyine wari mu ngobyi ya Edeni. Ariko kuko Imana yamubonyemo gukiranuka, yibwira ko ikwiriye kumuremera umufasha. Ndashimira Imana ijya iremera abayo. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana ijya iremera abantu. Ndagira ngo nkubwire, n'umuntu yaremera undi nkanswe Imana yo mu ijuru yibwira ko izamuremera, ikamuremera umufasha kandi umukwiriye. Natinze kuri iyi nkuru yamuremeye Eva. Eva araza barabana, ariko kuko nyine bari bamajije kuba babiri, hajeho kuba itandukaniro ry'Imana n'umuntu, aza gucumura. Amajije gucumura, ubusabane bw'Imana butangira kutagenda neza, kuko yaramajije gucumura. Niho uzasanga Imana yarahannye umuntu, ihanana n'inzoka, kubera yuko bari bacumuye, ibirukana mu ngobyi ya Edeni. Ubuzima bubi buratangira kubera ko abantu bari bananiwe gukiranuka mu maso y'Imana. Mbibutse ko intego dufite mw'iri jambo ry'Imana ari ugukiranuka mu maso y'Imana. Mwene data, kiranuka mu maso y'Imana muri iki gihe urimo, icyo ngicyo urimo, icyo aho ngaho uri, aho uri gukorera, ni Imana irashaka ko ukiranukiraho mw'ubwo buzima urimo udategereje ubundi buzaza. Kiranuka mu maso y'Imana. Bibiliya itubwira ngo iki? Tugeze mu gice cya 6 cy'igitabo cy'Itangiriro, itubwira yuko abantu bahindutse babi cyane. Ubwo abantu bari bamajije kwiyongera, bamajije kuba benshi mu isi, bahindutse babi, bakora ibyaha byangwa n'Imana. Bibiliya itubwira ngo iki mu gitabo cy'Itangiriro ibice byaho 6? Bibiliya itubwira ngo Imana ngirebye abantu yicuza icyatumye irema abantu. Imana irababara bene data. Kwa ngo Imana yicuze, urumva ko yari ifite umubabaro, ngo yicuza ikintu cyatumye irema umuntu, igambirira mu mutima wayo kurimbura umuntu, kuko yari ibonye ko umugambi Imana yaremeye umuntu utabayeho. Yari izi ko umuntu azayinezeza agakiranuka mu maso yayo. Imana igiye kureba isanga umuntu yabinaniwe, arakiraniwe, ubusabane bw'Imana buvuyeho. Irangije ngo igambirira kurimbura abantu bose n'ibintu byose byari biri ku isi, kubera yuko isi yari yuzuye urugomo n'ibyaha. Imana idufashe cyane. Gukiranuka mu maso y'Imana birakiza mwene data, bigukiza abandi bapfa. Iyo wakiranutse mu maso y'Imana bishobora no kugira abantu birokora. Ndagira ngo gukiranuka kwawe ndi kukubwira, uharanira gukiranuka ntabwo bizagukiza wenyine, ahubwo bizagukizanya n'abawe, bizagukizanya n'umuryango, bizagukizanya n'abandi. Imana nishimwe cyane. Haleluya, haleluya.
Imana rero ngo igambiriye kurimbura abantu nk'uko yari bigambiriye, ariko ngo yitegereje, haleluya haleluya, ibona uyu mugabo witwa Nowa, iramwitegereza isanga nubwo abandi basayishije mu byaha bitandukanye, imurebye isanga abandi bakoze ibyaha baracumuye, ariko yitegereje Nowa ngo isanga aracyakiranuka mu maso yayo. Imana nishimwe cyane, nyihaye icyubahiro, Imana nihabwe icyubahiro, Imana ndayishimiye cyane. Ngo yitegereje Nowa ngo isanga we yarakiranutse mu icyo gihe kimeze gutyo gihindanye. Ibi birambwira ngo Imana iramusanga, irangije iramwegera, iramubwira iyo umuntu yakiranutse mu maso y'Imana ndafashijwe, Imana imumenera amabanga. Imana ntacyo yajya gukora itamenyesheje umuntu wayo wakiranutse mu maso yayo. Iramwegera, iramusura, ivugana nawe. Irangije rero Nowa, iherezo ry'ibifite umubiri wose rije mu maso yanjye. Kubera iyihe mpamvu? Isi yuzuye urugomo ndetse n'ibyaha, none nafashe gahunda yo kurimbura abantu bose, amatungo n'ibiriho byose. Nifuje kubirimbura, ariko ungiriyeho umugisha Nowa, nakurebye nsanga urakiranuka, nakurebye nsanga ntago wiyandaritse nk'uko abandi biyandaritse, nakurebye nsanga uracyafite kwiza, ntago umeze nk'abagutaye b'iki gihe. Nkurebye nasanze wowe utarimburanwa n'abandi nzarimbura. Ndashimira Imana itekereza umuntu wayo wakiranutse mu maso yayo. Imana nishimwe cyane, mumfashe tuyihe icyubahiro Imana yo kabyara. Iramubwira ati rero ndashaka kugukiza, ibariza inkuge mu giti cya gofero, nurangiza iyo nkuge niyo izagukiza. Ndashimira Imana data wa twese, ireba umuntu wakiranutse mu maso yayo ikagambirira kuzamukiza. Ndashimira Imana ireba umuntu wakiranutse mu maso yayo, nubwo ibihe byaba bigoye igahita igambirira kuzamukiza, igashora umushinga wo kuzamukiza. Ndagira ngo mbabwire bene data nshuti z'umusaraba, umushinga wo gukiranuka mu maso y'Imana iyo urimo, abantu bashobora kuguseka, abantu bashobora kubona ko ntacyo uzabyara, abantu bashobora kureba bakagira ngo hari nta n'ibyo urimo. Ariko ndagira ngo mbabwize ukuri, umushinga wo gukiranuka mu maso y'Imana urema ibintu byinshi bitandukanye. Ndashimira Imana irangije ngo bazi inkuge, kandi iyo nkuge uyibaze niyo izagukiza mu gihe, kuko isi nzayirimbuza amazi y'umwuzure, nubaze inkuge. Naririmbye umuririmbyi umwe, nabo nasomye umuririmbyi umwe, nsanga ngo abantu bajyaga baseka Nowa, bakavuga ngo Nowa noneho yasaze, Nowa noneho ni umusazi, nimurebe uyu musazi byarimo ko atuye imusozi, amazi azahagera ati. Ibyo ukora rero Nowa bigize gute? Biratuyobeye. Nibyo nababwiraga ngo gukiranuka ni umushinga abantu bashobora kugusekeramo, ariko iyo wawushoye neza ugashora umushinga wo gukiranuka, Imana yo mu ijuru ibana nawe kandi bizi neza ko izawubyaza umusaruro. Imana nishimwe cyane. Bibiri tubwira ngo kitubwira ko Nowa yabajije inkuge, ayibaza imyaka 120. Urumva bamusetse bari benshi. Mwene data nshuti z'umusaraba, iyo twakiranutse mu buzima turimo, niryo jambo Imana irimo kugusaba gukiranuka mu maso y'Imana mu iki gihe. Emera gusekwa, kuko nukiranuka uzasekwa. Emera kugaragara nk'utagize ubwenge mu isi, ariko ku Mana buryo ubu bufite. Emera abantu babone yuko bitagendanye n'amashuri yawe, emera abantu barebe yuko bitagendanye n'ikigero urimo n'ubukungu ufite n'ubukire, ariko nzi neza yuko gukiranuka mu maso y'Imana, Imana irimo ibireba ikazabibyaza umusaruro. Turashimira Imana ijya igerageza gukiranuka k'umuntu mu maso y'Imana. Aba bantu bamara iminsi baseka Nowa, igihe kiba kirekire Nowa bamuseka, ariko abazi inkuge, hakagira abamufasha, abandi bakigendera, bakarambirwa, bakabaseka, bakamutererana. Ariko igihe kigeze ngo inkuge imajije kuzura, ndagira ngo mbabwire nshuti z'umusaraba mu nteze amatwi aka kanya, mbabwire neza yuko Imana ijya igenzura gukiranuka k'umuntu wakiranutse mu maso y'Imana. Imana reza kumugerageresha iki? Kumubwira gukingura inkuge ngo umuntu wese ushaka yinjire. Tekereza rero, inkuge yabajije imyaka 120 nta muntu uyimufasha. Tekereza inkuge yabajije abantu bamuseka, bavuga ngo yararindagiye, yarasaze, ariko Imana mu kugenzura kukiranuka mwene data igikora teste kwanga irebe kukiranuka mu maso y'Imana, iramubwira ngo nareka abantu bose bagere gute binjire. Yagira ngo irebe ko ari buze gukumira uwamusetse, ko ari buze kumubuza kwinjira mu nkuge. Imana yagira ngo irebe ko hari inzika azagira zuwe yabwira ati wowe ntunyinjirire mu nkuge, inkuge yamvunnye wowe urya neza. Ariko ngo Imana ngo ibirebye isanga nta muntu n'umwe Nowa yigiza kumira. Abantu bose ngo barinjira, bakajya barambirwa bakavamo. Abantu bose bakinjira, bakarambirwa bakavamo. Bibiri tubwira ngo ikira, tubwira ngo Imana ngo ibyitegereje ibona ko Nowa amaramaje gukiranuka mu maso y'Imana. Iyo wakiranutse mu maso y'Imana, umuntu akunda n'abanzi be. Iyo umuntu yakiranutse mu maso y'Imana, abanzi babifuriza ibyiza. Iyo umuntu yakiranutse mu maso y'Imana, nta muntu utagaburira, nta muntu utagirira neza. Reka da inziko barazirenze kuko ukiranuka mu maso y'Imana.
ngo imurebye rero isanga afite impuhwe, isanga niza kumureka agakinga igihe cyose amazi azazira, bazaza bagakomanga kubera yuko ari umuntu ukunda abantu bose, akabakingurira. Irangije ikinga urugi, niyamubwira ijambo, iramubwira ngo Nowa injira mu nkuge nabo mu nzu yawe mwese, kuko ari wowe nabonye. Haleluya, haleluya. Ni wowe nabonye ukiranuka mu maso yanjye muri iki gihe, nabuze undi muntu ku isi wakiranuka mu maso. Injira rero mu nkuge nabo mu nzu yawe mwese. Ndashimira Imana ko gukiranuka kwacu, gukiranuka kwawe ntago kuzagukiza wenyine, kuko kuzagukizanya n'abandi, kuzagukizanya n'abawe bose. Bishatse kuvuga ngo iyo ushoye umushinga wo gukiranuka, Imana yo mu ijuru buryo buteganyirije umuryango wawe wa none ejo hazaza, burya hari ikintu gikomeye ubuteganyije. Imana nishimwe cyane. Ndagira ngo Nowa tumurekera aho ngaho, urumva ko yakiranutse mu maso y'Imana. Twasomye irindi jambo ry'Imana mu gitabo cya Yosuwa. Yosuwa nawe ndagira ngo muvugeho gatoya. Iyi ntebe y'ubwami Yosuwa yari yicayeho, mwibuke ko yayicayeho asimbuye Mose, kandi impamvu yari asimbuye Mose nuko hari Imana yamwibukiragaho. Imana nitugirire neza cyane, Imana idusure, Imana ivugane natwe mwiri jambo ry'Imana, cyangwa Imana ikakwiyereka mwiri jambo. Mu gihe Mose yari arimo ayoboye ubwoko bw'Abisiraheli bari mu butayu, yafashe icyemezo cyo gutuma abagabo 12 arabatoranya. Ndi ku ijambo riba gukiranuka mu maso y'Imana mu icyo gihe, mu gihe urimo mu iki cya none, ntuvuge ko ari ejo, ahubwo ni iki gihe uhagazemo. Icyo ngicyo kikugoye, icyo kikuruhije, ikiri musengeramo, kiranuka mu maso y'Imana mu icyo gihe, ntago uzakiranuka ejo. Imana rero ngo iha ubwenge Mose, ngo yohereza abagabo 12, ibohereza kugira ngo bajye gutata igihugu Imana yari babwiye kuzabamo. Ndashimira Imana data wa twese, hatoranywa abantu 12, ariko ntago ariko bose bakiranutse mu maso y'Imana. Nkuko ndi kukubwira ko dukwiriye gukiranuka mu maso y'Imana muri iki gihe turimo. Imana nidusure cyane, Imana itugire neza. Hagenda abagabo 12, ariko ngo bagezeyo barareba, batata igihugu, bamarayo iminsi 40 niko Bibiliya imbwira, barimo bitegereza bareba umwero. Hari abantu bazi kureba umwero ariko ntibareba Imana. Hari abantu bazi kwitegereza bakareba ko igihugu kirumbutse ariko ntibarebe yuko Imana iri mu ruhande rwabo. Ngo barabareba, babona igihugu koko kireze, babona imizabibu iranetse, ibindi barabishima. Ariko ngo baza kubonamo abagabo banini b'Amanaki, ngo kandi abagabo banini ngo bari banini cyane babyibushye, baza guca intege Abisiraheli. 10 ngo rigarukana inkuru y'incamugongo. Ndagira ngo mbabwire uyu Yosuwa kugira ngo yicare ku intebe, nuko yakiranutse mu maso y'Imana mu gihe cye. Haleluya, haleluya. Yakiranutse mu maso y'Imana mu gihe cye, yaragiye gutata, ajya gutata n'abandi, ariko wagezeyo agomeza gukiranuka mu maso y'Imana. Nababwiye ko iyo umuntu yakiranutse mu maso y'Imana agira ubusabane nayo, Imana ibana nawe, imuha ubusabane, agasabana n'Imana. Mu gihe rero yarasabanye n'Imana, abandi mu gihe babonaga Abanaki bakababona ko bafite imbaraga, bakabona ikirere cyabo n'umubyibuho wabo, bakabona yuko ngo bazabica, kugeza ku rwego ngo bibonye ngo bameze nk'inzige mu maso yabo, ngo nabo babareba bagasanga nizo. Kubera komatana n'Imana kwa Yosuwa ndetse na Kalebu, ntago ariko babibonye, kuko bakiranutse mu maso y'Imana, bumva Imana irabegereye. Batahukana rero inkuru z'incamugongo, babwira Abisiraheli, kandi bababwira na Mose ahari abateza amatwi arimo abareba. Baravuga ati igihugu twagiyemo 10 ryose rivuga inkuru y'incamugongo. Baravuga ati nta kigenda, ntago tuzakigeramo, Imana yaratubeshye, twabonyemo abagabo b'Abanaki, ibi bigabo bifite imbaraga binini cyane mu kirere binini, ntago dushobora kuzagifata kiriya gihugu uko byagenda kose. Ngo abantu bacika intege, bareba igihe bamaze, bareba umubabaro bababaye, bareba ubutayu baciyemo, bose ngo bararira. Mose abura uko agenza, abura uko abigira. Haboneka rero Yosuwa na Kalebu. Ndashimira Imana itazabura umuntu ukiranuka mu maso yayo. Haleluya, haleluya. Umuntu wakiranutse mu maso y'Imana aba umukiza w'abandi. Ngo bahagarara imbere y'abantu. Yosuwa aravuga ati natwe twajyanye n'aba bagabo, natwe twaratase nk'uko barebye, ariko hari ibintu babeshye Imana, hari ibintu bavuze tutabonye twebwe. Niko ko twarakibonye igihugu n'icyamata n'ubuki, twarakibonye kirimo umwero, n'abo bagabo banini bavuze twarababonye, ariko abo bagabo uko bababonye ntago ariko twebwe twagize gute twababonye. Umva umuntu wakiranutse mu maso y'Imana mwene data, abona ibintu uko abandi batabibona. Arangira ngo twebwe twarabyitegereje, tugira nihishurirwa, dusanga Imana iri mu ruhande rwacu. Ndashimira Imana iri mu ruhande rwacu. Ndagira ngo nkubwire mwene data mushiki wanjye uri kunyumva, nkubwire neza yuko Imana idashobora kuba mu mpande ebyiri. Ntishobora kuba mu ruhande rwawe ngo ibe no mu ruhande rw'abakwanga. No, Imana iba mu ruhande rw'abayo.
uko byagenda kose ibikurwanya n'ibishaka bifite imbaraga zingana gute, wibirebana mu isura y'Imana, birebe mu isura ya Satani, wewe wirebe mu isura uri kumwe n'Imana igushyigikiye ihagararanye nawe, ibyo byose uzaba umeze nk'ubirusha imbaraga. Ndashimira Imana. Yosuwa na Kalebu babwira abantu bati abo bagabo twarababonye, ariko duhishurirwa yuko nta Mana iri mu ruhande rwabo. Ndashimira Imana ngo babarebye ngo basanga yuko bo ngo batigeze bakebwa. Icyo ngicyo rero cyabateye kubona yuko Imana izaba shyigikira. Uwo munsi Yosuwa na Kalebu baterura icyigisho cyenda kugira intego nk'indi kubabwira yitwa gukiranuka mu maso y'Imana. Babwira Abisiraheli bose, barababwira ngo icyo akora, icyo tubinginze tukabasaba, ntihagire umuntu ugomera Imana. Ndashimira Imana Data wa twese, mwirinde kugomera Imana. Niba Uwiteka tureba akatwishimira, azatujyana muri kiriya gihugu ari icy'amata n'ubuki, kandi tuzakibamo. Ngo abantu bose ngo bazabiranwa n'uburakari. Nababwiye yuko umuntu yashoye umushinga wo gukiranuka mu maso y'Imana, abantu rimwe na rimwe bashobora kukwita umusazi cyangwa se bakakugambiriraho ibitari byiza, ariko iyo wakiranutse mu maso yayo ikavuga ati ndi Imana nzamurengera. Ndashimira Imana ngo bahita bagambirira ngo kubatera amabuye, ariko Imana bakiranutse mu maso y'Imana. Nababwiye ko gukiranuka gukiza uwakiranutse, kugakiza nabi. Ngo Imana ngite bakingiriza n'igicu cy'Imana, ubwiza bw'Imana burabakingiriza barababura. Uwo munsi ijwi ry'Imana rivugira muri Mose riravuga ngo kubera yuko mumpamirije aho byari bikomeye, kubera yuko mukiranutse hano hantu byari bigoye, mwagombaga kuvuga ibyo mbabwiye mukanabizira, nanjye ndi Imana ngambiriye neza kandi ndabivuze, muzaba muri kiriya gihugu kandi muzakibamo n'abana banyu. Imana nishimwe cyane. Haleluya, haleluya, haleluya. Turashimira Imana, turashima Data wa twese, turashimira umutabazi wacu, turashima Imana. Iyo wakiranutse mu maso y'Imana iragukiza. Uyu Yosuwa rero mbabwiye Yosuwa niwe wagize nawe igihe yaramajije gusimbura Mose. Amajije gusimbura Mose afata icyemezo nawe nk'icyo yari yigiye kuri mukuru ari we Mose. Arangije nawe ngo yohereza abagabo babiri, arangije abatuma kujya gutata Yeriko. Yarageze Yeriko abona biramucanza, abona birakomeye, ariko yumva ko agambiriye yuko yagira ikintu akora kugira ngo nibura nawe amenye amakuru. Yohereza abatasi babiri. Rero bibura niko itubwiye, abo batasi bagenda bakiranutse mu maso y'Imana, binjira mu rugo rwo kwa Maraya Rahabu. Bageze mu nzu yo kwa Maraya Rahabu bagaragaza gukiranuka kwabo, bagaragaza uburyo Imana ari Imana. Bavuga neza yuko Imana ishobora byo, bagambirira yuko Imana yo mu ijuru izabarokora. Babwira Rahabu ubutumwa bwiza, bakiranuka mu maso y'Imana kwa Rahabu, bakiranuka mu maso y'Imana, babwiriza Rahabu ubutumwa bwiza. Bamajije kumubwiriza ubutumwa bwiza, arangije arakizwa Rahabu. Amajije gukizwa, kuko iyo umuntu akiranutse mu maso y'Imana, Imana imugambiriraho icyiza. Mu gukizwa kwa Rahabu kwiwe yari maraya, Imana ihita igambirira ko izamukiza, ikamukizanya n'umuryango we wese, ikamukizanya n'abo babana bose. Imana ihita igambirira yuko izamukiza. Imana nishimwe cyane. Barangije rero ngo baramurahirira, baramubwira bati kubera ineza utugiriye, tukaba tubaye mu nzu yawe, ukaducumbikira, ukaba uretse ubumaraya, ukaba ukijijwe, ukaba ufashe icyemezo cyo gukiranuka mu maso y'Imana, Imana ntizabura kukurengerana n'abawe. Baramubwira ngo uzashyire ikimenyetso hano ku inzu yawe, uzamanika akatambaro gatukura kugira ngo kizabe nk'ikimenyetso kigaragara yuko iyi nzu nayo irimo abantu bakiranutse mu maso y'Imana. Uwo munsi rero igihe inkuta zaritwitse, Yosuwa ngabwira abo bahungu bari baratase, kuko bari barabimubwiye, kuko nta muntu wenda kuzarimburanwa n'abakiranirwa, nta muntu wakiranutse mu maso y'Imana wenda kuzapfana n'abanyabyaha. Ntibishoboka. Imana ifite uko izabigenza ikagutabara, yarangiza ikagukiza. Barababwira ati nimugende musohore Maraya uwo na Rahabu, mumusohorane n'ibyo afite byose. Bamusohorana n'abana be, bamusohorana na se na nyina, ngo nibyo yari afite byose, ngo babeshyira inyuma y'urugerero, umudugudu barawutwika, ngo ye baramurokora, ngo kubera ko yari yaragize icyemezo cya kigabo, agakiranuka mu gihe cyari kigoye, akemera kwatura agakiza. Imana nidusure cyane. Nagira ngo dusoza twegera gusenga Imana, tugera ku musozo w'ijambo ry'Imana. Daniyeli nawe twamuvuzeho, reka muvuga akanya gato dusenge. Daniyeli uyu nguyu nawe yagambiriye mu mutima wiwe, agambirira gukiranuka mu maso y'Imana. Uzabisoma mu gitabo cya Daniyeli igice cyaho cya 2, uzasanga aragambiriye gukiranuka mu mutima we, yibuza ibyo kurya by'ibwami, kugeza ku rwego ngo bari babageneye igaburo rya buri gihe bagombaga kurya. Ariko kubera ko Daniyeli yumvaga gukiranuka mu maso y'Imana ibyo bifite agaciro, arangije ngo yibuza kubirya,
kwibuza kubirya ngo asaba abashinzwe kubagaburira no kubatekera, aravuga ati ngiye kubwo gukiranuka, ngewe kubwo kumva nshaka kurinda ubwere mfitanye n'Imana, ntabwo nshaka kuzarya ibyo kurya umwami yategetse, kuko namajije kumenya neza ko bitejejwe. Ndagira ngo nkubwire mwene data nshuti z'umusaraba unteze amatwi, iyo umuntu akiranutse mu maso y'Imana hari ibintu yigomwa ku buryo abamureba bashobora kugira ngo burya ntabwo ubuhombye. Imana izakwitura gukiranuka kwawe. Imana ibitegereza aba bahungu uburyo bakiranutse, bari abahungu benshi ariko habonekamo 4 bagerageje gukiranuka mu maso y'Imana muri icyo gihe. Imana rero ngiza kugambirira mu mutima wayo kwitura ineza y'aba bantu bakiranutse, ngo yitegereza Daniyeli nabo biganye. Urumva yarageze mu gihe Daniyeli bashobora kumuseka ati ko twariye inyama tukarya ibyo kurya byiza umwami yatetse, ni iyihe mpamvu mwebwe mutabire tukaba dusa? Ariko burya ntago umuntu wakiranutse n'utarakiranutse ntago basa. Imana ngigambirira kuzahesha icyubahiro aba bahungu, irangije irotesha umwami inzozi. Izo nzozi ngo ziramuyobera, arazibagirwa, ariko ngo zihagarika umutima cyane. Imana ntago izabura uko yitoratoza ku muntu wakiranutse kugira ngo imukize. Ndashimira Imana rubasha. Nubwo umuntu wakiranutse ahigwa agashakwa n'ibintu byinshi bitandukanye, ariko Imana ntago izabura uko yihesha icyubahiro ku muntu wakiranutse mu maso yayo. Abanyabwenge, abapfumu n'abakonikoni ngo bateranye ngo bananirwa kurotora izo nzozi z'umwami, kuko umwami yarababwiye ko yazibagiwe. Kuzibagirwa kwiwe hari harimo iturufu yo gukiza Daniyeli na bagenzi biwe, kuko bo bari barakiranutse mu maso y'Imana. Mu kunanirwa kurotora inzozi z'umwami, umwami ngo ashyiraho itegeko rikomeye ry'uko abo bantu bose bagomba kwicwa. Abanyabwenge bagombaga kwicwa, harimo na Daniyeli na bagenzi biwe, nkuko nababwiye ko gukiranuka kudakiza umuntu ku giti cye, ahubwo gukiza n'abandi. Gukiranuka kwakiza igihugu, gukiranuka kwawe kwakiza isi yose, kubera ko wakiranutse. Imana ikareba ko wakiranutse. Hari abantu Imana yarokora kubwo gukiranuka kwawe. Imana rero kuko yari ifite umugambi, Daniyeli ntago yari aho ngaho na bagenzi biwe, ariko mu banyabwenge bari bafatiwe icyemezo cyo gupfa, na Daniyeli nawe yari arimo. Daniyeli nawe yari ari mu bantu bagombaga gupfa, ariko Imana irangije iramutabara, Imana irangije iramukiza, Imana imugirira neza. Imana nishimwe cyane. Bategeka Ariyoki rero ngo agombaga kwica abo banyabwenge, ngo arebye mw'abo bantu ngo abona ngo Daniyeli ntarimo. Abanyabwenge n'abapfumu n'abakonikoni bararekarama, barabati ntago twapfa twenyine, kuko na Daniyeli twariganye kandi mu banyabwenge nawe arimo, nawe mumuza napfe. Ngo mbabwire bene data, iyo wakiranutse mu maso y'Imana ntago uza gupfa, ahubwo uza gukiza. Bajya kuzana Daniyeli ngo bamusanga ahantu yarari, asubizanya ngo kwitonda cyane Ariyoki, aramubwira ngo niki gitumye habeho itegeko ry'uko rimeze gutyo. Arangije ati ngewe ni mu munsi mujyana ku mwami, musaba umunsi musobanurire iby'inzozi ze zose. Ndashimira Imana, Imana arimo yitoratoza kugira ngo ibone uko ihe icyubahiro Daniyeli, kuko yari yarakiranutse mu maso y'Imana, abandi barya neza. Arangije ngo aramumushyira musaba umunsi. Mu kumusaba umunsi rero barimo basenga ngo Imana ihishurira Daniyeli mu nzozi yarose, iby'umwami yarose byose irabimubwira. Agaruka rero ku mwami amubwira ati nje kukurotorera inzozi zose warose. Arangije ngo arazirotora. Abanyabwenge baraho ngaho, abapfumu baraho ngaho n'abakonikoni. Kuzirotora kwiwe, mwibuke ko ari ugukiranuka kwa Daniyeli kubimuhesheje, kugiye gutuma abanyabwenge bose bo mu gihugu babaho, abapfumu ndetse n'abakonikoni babaho, kubera yuko Daniyeli yakiranutse mu maso y'Imana. Imana nishimwe. Uwo munsi ngaragororerwa, agirwa umuntu ukomeye mu gihugu, ahabwa akazi, aba umuyobozi, kuko umuntu wakiranutse mu maso y'Imana igigera igihe ikamusubiza. Imana nishimwe. Ndagira ngo dusoze, tugere ku musozo. Tekereza mwene data, wowe ukiranutse gute mu maso y'Imana? Ukiranutse gute? Ko gukiranuka gukiza. Ijambo twasomye ko Daniyeli yaraye mu rwobo rw'intare, arara mu rwobo rw'intare, nta kindi kintu cyari gihari. Gukiranuka ndagira ngo nkubwire ko gushobora kugukiza ibindi bintu byananiwe. Umwami yananiwe uko yakiza Daniyeli, aramubwira ngo genda, ngewe ubushobozi mfite ntago bwagukiza, igihe ngezemo ntago nagukiza, ariko genda ubane n'Imana yawe, genda ubane n'Imana yawe niyo izakugirira neza. Arangije ngasinya itegeko ko ryari ry'ukubagaho yuko Daniyeli ajya mu rwobo rw'intare, intare zishonje. Ariko umuntu wakiranutse mu maso y'Imana, Imana ifunga iminwa, kubera yuko umuntu yakiranutse mu maso y'Imana ntacyo zamutwaye. Mu gitondo ngo arangije aramusanga, arangije aramuhamagara. Daniyeli aritaba ati nabonetse mu maso y'Imana, ntacyo nacumuye, nakiranutse mu maso y'Imana n'imbere y'abantu. Nawe Nyagasani ntacyo nagucumuyeho, niyo mpamvu Imana yohereje marayika wayo. Arangije abumba iminwa y'intare, ntacyo zantwaye. Ngategeka ko uwo munsi avanwa mu rwobo rw'intare, baranyamuvanamo basanga ntacyo yabaye, kuko yari yiringiye Imana ye. Ndagira ngo nsoze nkubwira yuko gukiranirwa ko kurica kukakwicisha n'abawe bose.
niyo mpamvu Imana yo mu ijuru hahamagawe abantu bose bari bareze Daniyeli, baravuga ati nimuze, babajugunya mu rwobo rw'intare n'abana babo n'abagore babo, barangije sinjye wahera kuko gukiranika uko byagenda kose kurica. Nagira ngo ngusengere mwene data kugira ngo Imana ikwambike imbaraga zo gukiranuka mu maso y'Imana, kuko gukiranuka mu maso y'Imana nagira ngo nkubwire yuko gukiza umuntu kukamukizanya nabe bose, kukamutabara. Imana nishimwe cyane kubwo kumva ijambo ry'Imana. Reka dusengane wambara imbaraga zo gukiranuka mu gihe nk'iki ngiki. Nyagasani Imana turagushimiye, tugushima uburyo uri Imana ishobora byose, tugushima uburyo uri umutabazi wacu ukaba n'umurengezi wacu, tugushima uburyo ubanye natwe muri uyu mwanya w'ijambo ryawe. Niyo mpamvu dusengeye imitima yumvishira ijambo, yewe Nyagasani Imana, abagabo bumvishira ijambo, abagore bumvishira ijambo, ababyeyi, abakobwa n'abasore, Mwami Imana aho batandukanye ku isi, kugira ngo iri jambo ribashoboze gukiranuka, kandi buri muntu wese ahitemo gukiranuka, kuko tumaje kubona ko gukiranuka gukiza umuntu kukamukizanya nabe bose. Nuhabwe icyubahiro kubw'ijambo ryawe mu izina rya Yesu Kristo, amen. Arakoze cyane, Imana imuhe umugisha cyane. Nimero za telefone bakubonaho? Murakoze cyane. Nimero yanjye ni 0785 571 5823. Urakoze cyane. Mukore subscribe, mukore share, mukore like, muramugize neza cyane. Bye bye. Shalom shalom.